Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bavandimwe b'Islam, dukomeze isomo rya 14 ad-darsu ar-rabi' ashara. Isomo rya 14 tadribatun ala shaddati was-sukun. Imyitozo cyangwa se exercice ku isomo rya shadda ndetse na sukun. Twavuze ko shadda ari ugutsindagira, asukun ni ukoroshya cyangwa se kwitsa. Dutangire. Murabona iri jambo rya mbere ni mim ifite fatha na ra ifite shadda na dhamma. Umutsindagira ru, iyo wa iri imbere wawu iri hetse alifu ikurura iyo ru. Nubati urashyira ubutinde kuri ru. Iyi ru urayitsindagira ndetse unayikurure. Iyi wawu ni kikubwira. Ariko iyi alifu iri imbere yo ntabwo tuyisoma kuko yo icyo tureba ni wawu ituma dukurura iki ru. Iri jambo isoma marru. Uko babihiji rero ni mim fatha ra shada mar, ra dhamma waskun ru, marru. Iri jambo rya kabiri murona ra ifite fatha hejuru ni ba ifite kasra hasi iri kumwe na ya. Iyo ya irakubwira yuko ugomba gukurura bi yitsindagire unayikurure. Hano asoma rabbi. Noneho guhiji ni ra fatha ba shada rab, ba kasra yaskun bi, rabbi. Nuko bahiji. Murana hanga hari mimu na dal na ta. Dal ifite shadda, ta ifite sukun. Ilisomanika basoma ngo muddat. Uko bahiji ni mim dhamma dal shada mud, dal fathata sukun dat, muddat. Nabagiye ko sukuni aru kwitsa ku nyuguti, kwitsa cyangwa se koroshya. Muddat. Iri jambo murabona handitse huqqat. Uko bahiji ni ha dhamma qaf shada huq, qaf fathata sukun qat, huqqat. Au handitse khaffat. Uko bahiji ni kha fatha fa shada khaf, fa fathata sukun fat, khaffat. Amrana ta na ba na ta. Tabbat. Uko bahiji ni ta fatha ba shada tab, ba fathata sukun bat, tabbat. Dakhallat. Murana dakhallat. Shada ikurila nata iftiskun. Uko bahiji ni ta fathata kha fatha lam shada khal, lam fathata sukun lat, dakhallat. Anditse qaddamtu. Dal ifte shadda sindagira dal, mim ifte sukun uroro shamim. Qaddamtu. Mim ifte sukun raka mim kare hagati. Uko bahiji ni qafu fatha dal shada qad, dal fatha mim sukun dam, qaddam, ta dhamatu qaddamtu. Iri jambo none rikurikira murabona wawu imbere hari alifu na lam. I alifu na lamu kuko imbere yaho hari inyuguti ifite shadda ariyo sadi. Iyi sadi kuko ifite shadda irayitiburizamo alifu na lamu gusoma. Iri ari ryo teko tuzabona mu minsi iri imbere bita harfu shamsiya. Min harfi shamsiya ni yuti za hari inyuguti bita hurufu shamsiya wal hurufu qamariya. Iyi shamsiya iraburizamo alifu na lamu gusomwa. Tugasoma ngo wasubhi.
guhiji noneho ni wawu fatha sadi shada was صاد ضم باسكن صب والصبح كسرحي والصبح muraona ngo wao nawije kuni wao ifite fatha alifu na lam no kuzihorera tukarya kuri shini ifite shadda kuko shadda ni burizamo wa alifu na lam kusomwa tugasoma ngo washamsi ntagari wal shamsi ni washamsi kuko shin iri muhitu za hurufu shamsiya inyuguti za shamsiya ni 14 niza kamera ni 14 nabyo tuzabira mu siri imbere inshallah iri somo wasoma ngo nako iri jambo ni washamsi uko bahiji waw fatha shin shada wash shin fatha mim sukun sham washam sin kasra si washamsi komeze muraona ngani washafi washafi turasimbuka alif na lam kuko inyuguti iri imbere ifite shadda inyuguti iri imbere ya lam waw fatha shin shada wash shin fatha faskun shaf washaf an kasra'i washafi murana ba ihetse alifu kuko ba ifite kasra iyi alifu iri kumwe na lam ntago dusoma alifu ni lam kuko imbere hari inyuguti ifite iki shadda dusoma bisabri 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 muri zindi nuza qalqala bisabri bisabri wasma bisabri cha bisabr ba fatha sad ba kasra sad shada bis sad fatha ba sukun ba sab بالصبر را كسرري بالصبر انا قسمه والصيف والصيف انا والليل والتين والزيتون مرونا والتي لام الف تريسمسا قسمه والتين والزيتون سجيل سجيل uko bahiji ni sin kasra jim shada sij jim kasra yaskun ji sijji lam kasraten lin sijjilin ana gosoma sijjinun sijjinun i jim taretsindagira tunayikurura sin kasra si jim kasra ya sin kasra jim sada asmahano ngoni sin kasra jim shada sij jim kasra yaskunji sijji nun damatin nun sijjinun ano gasma munfakinan munfakina marana munfakina hano gasma fa innal alif na lam nono irasmanga fa innal urafata ino nifte shadda ukayihuzani alif na lam ukavuga fa innal jannata imavu tusumye fa innal jannata tutasumye fa inna jannata nguko twasumaga hejuru tutasuma alif na lam nuko ijim iri munyuti za qamariya iri min huruf qamariya tugasema fa innal jannata hano gasema li hubbil khairi nago turi guhiji cyane no rikaduhiji kugira ngo byorohe lam kasrali ha dama ba shada hub ba kasra lam skun bil hubbil خا فتح يسكن خي حب الخير را كسرري حب لحب الخير لحب الخير هانو إذا السماء إذا إفت ألف نقول تزامورا ubundi twaguma gusoma ngo idha tukazamura ariko kuko imbere hari inyuguti ifite shadda bita harfu shamsiyya inyuguti ifite shadda niburizamo kuzamura dha ikarena iburizamo na gusoma alif na lam
tugasoma ngo idha tugasimbuka alifu na lam tugasindagira sin. Idha as-samaa'u unshaqqat. Iri ni ijambo kuri hiji ntabwo twari hiji, ariko reka hamza kasra i, dhal fatha sin shadda dhas, sin fatha sa idha sa, mim fatha alif mad ma idha as-samaa, hamza dhamma nun sukun un, shin fatha sha إذا السماء انشق، شين فتح قاف شد الشق، قاف فتحة تسكن قت، إذا السماء انشقت. Murana iri jambo ni ma, uzamura ma, twagakwiye gusoma ma, ariko imbere yaho hari inyuguti ifite shadda ariyo bita shamsiya. Ima ntabwo tukizamuye kubera ino shadda iri imbere, tugasoma matta nagari mata, oya mattariqun najm. Iri jambo ni athaqibu, akaka alifu gahinduka ka a kuko ariko duhereyeho. Iri jambo noneho dusorezaho ni min sharril waswasil khannasi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi